arambwiye ati yaravuze gusa ijambo avuga ngo sorry oyambwiye ujya secretary wa ambassade naramuhamagaye ndamubwira ngo ndagushaka arambwira ngo duhurire ngo araza muri ranche kuri residence y'iwakore aha biwiwe yari kuri ambassade nyine urumva arambwira ngo araza kuri residence kugira ngo ariho duhurire nari mpazi sawa ndagiye gusa twahagaze ku muryango arunama arambwira ngo very sorry izo nari nagambire kuri wewe byabuze ejo mu gitondo nzora indege ntabwo kandi sinzi ukuntu byagenze kumbwira nyine ngo amafaranga deja redi hano nta mafaranga dufite mpamagaye wa mugabo ndagenda ndamuhamagara arambwira ati turabona arambwira ngo nawe afite uwo munsi ubukwe niba ari umwana w'imfubyi niwe kila kitu uzamuhagarare ndangije numva umutwe urazengurutse aha twariho narintegeye bigenze gute hanyuma nagiye nafashe umuhungu w'umunyarwanda tuje aho bita mbaho Kigali nimba hasi tuja mu ibuye n'ibuye rirerire cyane twinjemo saa yine z'ijoro tumaze kwinjira mu ibuye nta kwicara tuwo kwicara n'ibuye riba rimeze gute twahagaze kuva saa yine z'ijoro tugeza saa kenda z'ijoro bwa buca turasenga imana mbwira dufashe gusenga ndabona intego zanje bisa n'ibipfu ndibuka turi za kanyarira buri nyigisho abantu twage twigishwa nabi cyane kandi uko umuntu yigishijwe nibwo buryo yizera mu imana twiribuka za kanyarira dufata amafaranga duhuja mu biti tuyahamagara uhamagara ngo mana mfashe ibibabi biba amafaranga waca ku mamodoka ariya bakire ngo buriya modoka ari ndayimwambuye sinzi muri bibiliya havuga ngo ngwize abakene ngwize abakire b'abapagani ngo nibyacu twebwe abakishijwe tukirirwa dufata gutyo icyo nkeneye kuvuga cyane ni ukubwira abantu ngo bongere biga ijambo ry'imana kuko abantu twihishijwe nabi turangije nahise nsohora invitation muri icyo cyumweru waramuteresa uhita usohora invitation byoroshye cyane Mucumweru kimwe. Utereta umukobwa mu mucumweru kimwe itusora mitasi. Ni nzira sora mitasi na mazi jana. Namwira mu zijana kuri babandi i Kigali. Eh. Eh. Dasi jana ngira si Kigali. Umuntu wa mbere nagiye ho ni kuri uri ya sekretari wa basante. Ikorera hano imbere ya Serena Hotel. Niho nasize ikoresha cyuki. Turinjira mu bwato twari abantu bane. Tumaze kwinjira twatumaze kugenda nk'iminota 15. Tugize gutya amazi yamayinjira mu bwato wa mugabo wari mukora biriya niba babyita gute gusoza arambwira ati noneho uzi koga ndabati ntabwo bizi none ubwato bugize ikibazo biragenda gute aba barambwira ati twebwe tugiye gusinda wewe nubona turasinda ufata ubwato uhita ukomeza nubwo imana buzagurutsa n'utagira imana nyine ubapfa uwo munsi nibwo nasenze buriya hari amasengesho atandukanye kandi n'imana buriya iratureba hari amasengesho ushobora kubwira imana ngo uzakorere kino ariko uwo munsi niho nunamye amazi yinjira igikapu cyuzuye amazi niwo munsi nunamye ndavuga ngo mana mukiri kumwe mwese tukiri kumwe twese kuko nabonye ko basimba nambareba ngahita nanjye nsohoka namufata ubwato gutya ngunama se abandi mwiriwe bitewe naho muherereye mwese abari ku migabane y'isi itandukanye abari hano muri Kenya mu Rwanda mu Burundi Afrika abari muri Amerika Burayi Aziya ndetse na Australia abari Canada mudukurikira turabibona kandi reka dukomeze tubashimire kwibutse wowe dukurikiye ari ubwa mbere utarakora subscribe kuri BMC Radio and TV kugira ngo uyikore ibindi biganiro tuzakora uzazubibona tukimara kubishyiraho nitwa Bonfise Gapangwa muri studio za BMC uyu munsi nkaba ndi kumwe n'umutumirwa nanone umutumirwa turi kumwe n'umukozi w'Imana n'umushumba akaba agiye kudusangiza ubuhamya bwe n'ubuhamya
hari ikiganiro nkunze gukora bita umunyamurenge ku murimo. Nigeze kumva uhamya bw'uyu mugabo aho yabutangaga mu rusengero rumwe, avuga ko we yafataga umwanya munini wo gusengera ubutunzi kurusha uko yagombye kubukora, ariko biza kugera ahantu asa n'ugiye guseba Imana gusa iza kumwibuka. Rero turahera ku buhamya bwe kuva hasi kabisa kugeza abaye umushumba. Murabona ko atanakuze cyane ariko n'umushumba, ubuhamya bwe rero buraza kugufasha. Reka mbanze muha umwanya abaramutse kandi abibwire. Ya murakoze cyane. Nitwa Gisore Patrick. Sibo bwa mbere ndagera kumbona hano muri kamera. Twekengera nsengera mu sengero bita Fresh Manna Fellowship. Pasiteri, wenda kubera ko ari bwo bwa mbere tugiye kuganira kandi tuganira ku buzima bwawe, ndagira ngo utwibwire neza abantu bakumenye. Niba utwibwira Kinyamurenge, niba utwibwira ariko abantu bamenye wavukiye he, wakuriye. Ndi umunyabyinshi. Iwacu twabaga ahantu bita mu Gatanga mu Rubibi. Niho nakuriye. Aho ni kundondo se? Ni kundondo bita mu Gatanga. Niho nakuriye. Uhava ryari uja mu Ivire? Icyo gihe urumva twaragendaga tukagaruka mu Mavire, ariko igihe naje mvuyeyo 2017 niho nahise nza, nari ntarongera gusubirayo. Ibintu na gatandatu. Okay. Kubera ko ubuhamya bwawe tuza kwibanda ku bintu bijanye n'iyobokamana, reka tugaruke ku buzima bwawe buri spiritual. Wakijijwe ryari? Wakiriye Yesu nk'umwami n'ubukiza? Ubugingo bwawe gute? Biragoye twebwe, hari igihe babaza umuntu wakijijwe ryari. Mu muco wacu bikagora, ariko nje natangiye mfite imyaka 14. Icyo gihe natangiye gusenga, navuze ababyeyi bakijijwe, nza kuzisangamo. Ariko nanje icyo gihe tangira gusenga, Imana itangira kuvugana nanje kuva icyo gihe. Nikako nakijijwe nisanga gusenga. Iyo akenshi abantu bumva ngo kuvugana n'Imana, umuntu avugana n'Imana, babyibazaho, wavuganaga n'Imana gute? Buriya umuntu wese avugana n'Imana. Ukuye ko nyine dufite ikibazo cy'inyigisho, ariko umuntu wese arabujya avugana n'Imana. Ushobora kuvugana n'Imana mu bitekerezo, ushobora kuvugana n'Imana mu nzozi, mu buryo bwinshi ushobora kuvugana n'Imana. Buri muntu wese baravugana, nuko bamwe batabimenya, ariko Imana tuvugana nayo. Wowe muri iyo myaka wari ufite wavuganaga nayo mu iyihe nzira? Nge navuganaga nayo biciye mu nzozi. Duhe nk'urugero ku ndi Imana yakuganirije one day mu nzozi, umenya ko ari Imana. Kuki utabifata ko ari inzozi zisanzwe ko buri muntu wese ararota? Muri iyo myaka nigeze kubona Imana iganiriza imbwira ngo nzayikorera. Buri iraje mu nzozi irambwira ngo nzayikorera. Imana urayibona? Ndayibona. Yari imeze ite? Nabonye marayika. Nabonye umuntu. Buri Imana iza mu ishusho nyinshi. Imana iza kubana n'abantu iza mu ishusho, ntabwo ari Imana iza yonyine. Hari igihe iza mu ishusho zitandukanye, ishobora gukoresha undi muntu, ariko iza mu ishusho zitandukanye. Marayika warasa gute? Kuko ibyo ni ibintu iyo tugiye akenshi mu bintu bya religion, abantu babifitemo urujijo, cyane cyane abantu niba nabita abantu babaye abanyedini, ntibiga cyane, barabwirizwa ari kubumenyi busanzwe bwo kumenya iby'Imana biragoye. Imana Yesu abantu benshi tumuzi kuri iriya foto tuba tubona n'iriya filime ya Kinye, no mu mitwe y'abantu niko bazi kuri ari we Yesu. Abamarayika nabo iyo umuntu yambaye ikanzu ry'umweru duhita twumva ko asa na marayika. So wowe marayika wabonye ameza ate yarafi yaje mu ihe shusho? Nabonye aza mu shusho y'umupasiteri wabaga iwacu twasenganaga. Iyo shusho namubonye aza, ni nako marayika agaragara. Ubundi urebye no muri Bibiliya agaragara nk'umuntu usanzwe. Yari yambaye amahuza ameze gute? Nabonye gusa umupasiteri w'iwacu wambaye imyenda isanzwe. Noneho kugira ngo wemezanye n'umutima wawe ko ari Imana cyangwa se ari marayika koko, kandi ndumva ari ukiri muto, byatewe n'iki cyakwemeje ko ari? Haje kuza umugabo w'umunyarwanda, yaratuye yaravuye mu Minembwe,
arahari wacu mu gatandatu no no nari mwakaka ikeni cyayemo mbonarije baraje bara abanyarwanda bara bashitsi barara aho ngaho baje mwivuga butumwa oya barimo batambuka gusa no no ho baba hezurubunga ngo babe monyine babe barimo barara no no asanga mwaka urubunga wenda badukurikiye uko dukurikiranwa n'abanyarwanda n'abarundi sinzi ko baruzi urubunga ni inzu y'amasengesho nyine abantu basengeramo ariko nicagenewe gusa kandi sinjagenewe no no ngezemo nicaye azaje gusaba amazi no no ho ahita asubira muri rya message yicara bamurika dusenge yari kimana imbwi ahita asenga yamasubiramo bijya koko nari nabonye umuzosa Wow. Confirma io po' arrivare a Africa. Aho non ci c'è merito a Africa, come si? No, con un coach ci sono no tangere con l'animale. Urangije, urugenzi, ubuzima bwawe, ubukristo, bwaje kugenda gute, warakomeje kugeza kuri none cyangwa ari aho wageze ucika intege, urahanguka nk'uko abandi bagenda bikora abasore. Muri uru rugendo muri mvya yavuze ngo tumira mu mataba, tumira mu misozi, kandi ngo hose rwarusha umutima. Kandi muri rugendo nta muhanga urimo. Tugira hano tugacika intege. Ariko bibiri avuga ngo yewe satani ntumyishime hejuru. Ngo nubwo nabo nzongera kandi nzuke. Ariko tahantu naguye Imana yakomeje kunshoboza komeza gukora imirimo wayo kugeza uno munsi bano. Ariko wowe wabaye iriya ruguru cyane imbara havuye of the demisis cyangwa seze? Demisis. Ugereranyije ubuzima urubyiruko rw'abanyamurenge bari babayemo muri ya myaka. Hari haruguru bakiri mu misozi miremire muri gakondo yabo. Mu buryo bw'iyobokamana n'ubuzima babayemo aho bagire ku mabarabara ubona hari tandukano ririmo niba ari hari niri irahari cyane iri haruguru nta bintu birangaza byari bihari kuko abenshi urebye bageze no barara kubera ibintu birangaza byinshi umujyi uratandukanye n'icyaro buriya niyo twari turi n'ubuzima ubuzima bwari ruguru uyu munsi uhita ubona umuntu ngo agiye gusenga iminsi itatu cyangwa ine ngo agiye gusengera renti cyangwa se gusengera ibiti ruguru twasengeraga gusa impano tukaba mu mana nkeneye ino mpano nkeneye ibi n'ibi ariko uno munsi wa none 90% 90% abantu ibintu babasengera ari ibintu bifatika nyine bisanzwe nacyo bituma cyane zo mu mubiri bya hano hasi za hano bizoshira ni nayo mpamvu usanga abantu batanakura cyane mu gihugu antuka kuko urebye iri haruguru abasore baho barasengaga cyane ugasanga nizo activity ivuga butumwa abapasiteri baho hari n'igihe numva bavuga ngo umudiyakoni wa ruguru ngo aratwa ngo umupasiteri wa hano aratwa n'umudiyakoni wa ruguru niko nawe ubibona oya ibyo bizo bwo bwo bari binyoma ariko tuvuga koko abantu bose banibwe harabaye ariko shira mu gaciro pasiteri tureka amaranga mutima abapasiteri ba hano ashaka kupasiteri akabugwanira mu kwezi kumwe agasengerwa cyangwa se ubudiyakoni bagapfa kuramanse nuko babikoraga ruguru bagakora amajaribio umupasiteri ameza ngaya mbere yuko bamusengera ntabwo ubona kuko nyine umudiyakoni wa ruguru yabaga aremereye nibyo mvuga ibihe biratandukanye hari igihe bita muri bibiliya igihe cyabo cy'amanza nicyo gihe kiranga igitabo cy'abo cy'amanza cyanditswe n'igitabo cya rusi bari igihe cy'abo cy'amanza icyo gihe ngo umuntu yakoraga icyo ashaka kubera iyi movement turimo tugenda tugira gute izo bintu ntibizabura kuba kubera ibihe turimo kandi ntitwakompara bene wacu nyine bari mu buhungiro k'abantu bafite igihugu cyabo n'inyigisho zage zihinduka kubera izo bibazo abantu bage bacamo niyo mpamvu usanga kubara kwitika abashumba n'abandi kubera nyine ibihe twageze ucamo ariko abatizwa barakomeje barakizwa abandi nibwo baguye ko barakomeje ngo mureke bazavuga bagira ngo urucu n'amasaka bikurane n'ibindi reka izo tubirekera dukomeze n'ubuhamya bwawe nuko uraje kene kunjira mu buhamya bwawe none ntari mu kukubaza ndakubaza nyuma yego ndamanutse ngeze uvira uvira nahamaza amasaha abiri maze amasaha abiri nkitarambuka i Bujumbura ngeze i Bujumbura nahamaze icyumweru kimwe nari kene kuja mu Rwanda noneho nzibuka hari nimugoroba ari kuwa gatatu barantegera kuko sinari mpazi barantegera ngo ngeze nje kurara aho bita mu Kirundo
Teki motokari ndagenda ngeze mu nzira imodokari irapfa. Turinda imodokari iva Bujumbura iraza itugera aho bwari bwije. Igihe dutangiye kugenda tugeze mu nzira duhura n'abasirikare. Bari bariya niba sinzi ko babitaga bariya b'i Burundi babaga amashamba. Duhuye ari ijambo imodokari arayihagarika arareba imodokari yose arambira mu jeni nsohoke. Aho ni mu Kirundo. Nari ntaragira mu Kirundo narangeze sinzi nibuka nimba bahita mu Kayanza nimba ari entre ya Kayanza na Ngozi. Sinzi ko hatandukanye kuko aho twari turi hashobora kuba hari mu Kayanza cyangwa Ngozi. Twari twerekera mu Kirundo. Amaze kumbwira ngo nisoke nari ku ntebe ya mbere ndanga. Maze kwanga. Wari ufite imyaka ingahe? N'ejo bundi 2006. Okay. Nari mukuru. Ubwo ndari mukuru cyane urumva afite imyaka nyinshi ariko nari umuntu ufite ubwenge nyine mukuru. Shoferi arambwira ngo nisoke. Namara ati ndasohoka gusa uyu mugabo aranyica. Yari afite gerenade mukuru. Ndasohotse maze gusohoka basize aho ngaho baragiye. Bamaze kugenda hari amaze kuba nka saa moya ntamenye iyo ndi. Ndangije naje kubona imodokari iraje nibwira ikibazo nagize. Maze kubabwira ikibazo nagize barambwiye ngo se ufite amafaranga angahe. Okay, komeza. Noneho mubwira ikibazo nagize arambwira ngo se ufite amafaranga angahe. Ndamubwira ati sinazi ariko mfite amafaranga y'amarundi ngahe. Arambwira ngo nifate amafaranga yose mfite kuko nanone barakwicira hano uyampeze kuja kugeze mu Kirundo. Aranjana na esenyamuheza yose nasigaranye ibiceri ndanibuka amafaranga nasigaranye barimo bambwira ngo ayo mafaranga gusa yo kugura soda. Yangaje mu Kirundo saa mbiri z'ijoro. Ngeze mu Kirundo hari umugabo wacu umunyazishi nari kuraraho sanga yarimutse kandi cyari gice cy'ubwoba. Babari abarebeli babinjira muri leta babahuza n'abasirikare b'igihugu. None ugiye nicaye ahantu kuri hoteli nta n'amafaranga nari mfite. Haza umugabo umwe w'umurundi arambwira ngo se niki wakora hano. Mubwira ko hari umugabo narije kurara hano bambwiye ngo takiba hano kandi nta details za contact ziwe mfite. Arambwira ati se urashaka kurara kuri mwene wanyu no kujana ku wundi utari mwene wanyu. Ndavuga ati nta kibazo. Ariko w'umunyamurenge? Wowe yashaka kujana hano n'umunyamurenge? Okay. Nuko anjaje kumugabo mambure ngezeyo arambwira ati mvuye kuburana ubu nyine narajije abantu none leta kirambwira ngo zitabije rero kukurara ntabwo nk'uwo ufite ni ikibazo cyangwa zari zashize. Noneho saa tatu birabaye mbwira umwana yari yampaye ngo tujyane. Ndamubwira ati aho kuvuga ngo mpfe kuko bose banyerekaho bari abanani babo bari abasirikare bavuye muri mu ishyamba aho bakomeje baberekana kandi ati ntibakubona barakwica kandi ntabwo mufuze. Noneho ndangije mbwira uwo mwana ndamubwira ati ndebereza uyu mukiri uri hano muri kino hano naba umupasitori bizaba ari byiza ariko ndebereza uyu mukiri nimba napfuye ngo uri mu bakiri. Arambwira ngo hano hari inzu y'umugabo w'umunyarwanda w'umuki ni umupasitori. Ndamubwira ati wowe njyana numara kuhangeza usige ugende. Aragenda yangije kuri gete angaje kuri gete hari umusekirite mbwira wa mwana ati gende nta kibazo. Wa mwana arangije aragenda ndakomanze maze gukomanga sekirite ziraje zirakingura zimaze kumukingurira barambaza winde urumva nawe habaye ibintu byinshi zo kuvuga nyine aho ngaho zari zoroshe. Ndangije isara ahamagaye aho ngaho muri iyo nzu yari mu rugo arahamagara ati mureke yinjiye. Agenda ndinjiye mubwira amateka ukuntu ibintu zagenze arambwira ati nari sinakuraza kuba atabwa nk'uwo ufite byari bigoye ndaye aho ngaho burakeye bajyanye kuri wa mugabo nari mushaka. Ndagenda ndaharara kuko byari gusaba ko nca mu ruzi nimba ari mu ruzi mu kiyaga bita cohoha. Ndahabona urahabona. Noneho nageze kuri uwo mugabo mu gitondo ahantu bita mu Kigozi ndababwira ati mureke ndyame narayenda sinziriye kubera ibibazo nagize.
Ndyame kuko bari bamwe ndaca mu bwato. Ndyame pita mbona ninje mu bwato rwanjanye. Pita pita simba daza za kwa Musa. Aramba seni kibaye timbonye bwato rwanjanye. Arambe atoya ni bitekerezo nasubira ndabyanye. Subira kuryama kandi ndabibona. Ngaho kujanye watwawe cyangwa ubwa bwantwaye kuko bari bamwe ndaca mu bwato nari ntara namubona. Ugonje ujamunyire ikizo ngi. Nuko abanye kumpumuriza nkuko ngo hanyuma mu gitondo kare kare afashe nibara abanyonzi baranjanye baravuga ati mbere mu mwambutse nimurangiza akomeza agenda ndagiye ndangije turinjira mu bwato twari abantu bane tumaze kwinjira twari tumaze kugenda nk'iminota 15 tugize gutya amazi yamayinjira mu bwato wa mugabo wari mukora biriya niba babyita gute gusoza gusoza arambwira ati noneho uzi koga ndabwo atitago bizi none bwato bwize ikibazo biragenda gute aba barambwira ati twebwe tugiye gusimba wewe nubona turasimba ufata ubwato uhita ukomeza nubwira imana buzagurusa nutagira imana nyine ubapfa uwo munsi mbwo nasenze buriya hari amasengesho amasengesho atandukanye kandi ubwo n'imana buriya iratureba hari amasengesho ushobora kubwira imana ngo uzakorere kino ariko uwo munsi ho nunamye amazi yinjiye igikapu cyuzuye amazi niwo munsi nunamye ndavuga ngo mana mukiri kumwe mwese tukiri kumwe twese kuko nabonye ko basimba nambareba ngahita naje soka namufata ubwato gutya ngunama ndasenga nabwo imana bagamba atarenzane ntabara ndapfuye kera bansezeye ibintu byose bambwiye kuva ge kugenda nuko maze gusenga imana yaje kumfasha sinzi ukuntu yagumye kutambikisha ahantu waje ku nkombe tubwire imana tubona turahuse ya ndahuruka icyo gihe nijira mu rwanda ndahabagiye kinini niho nakoreye umurimo w'imana cyane twakoranye umurimo w'imana n'abantu benshi iriya misozi yose zakanyarira nabayeyo misozi yose nagiye korera imana cyane hanyuma niho nagiye ishuri nyuma nza kugira gahunda yo gushaka aho sasa niho ruzingi nza kugira gahunda yo gushaka ariko nibijya nakubwiye ngo imana ikavugana nanje imana ikavugana nanje umuntu wese nibyo nakubwiye ngo agire ibyo azavugana n'imana wese buriya undi nakubwira ngo imana yavuze tuvuga pinge gusa biriya mvuga muza mugenzurisha ubuhanuzi ijambo ry'imana noneho tugasenga twajaga za kanyarira imana ikaduheza amasezerano katubwira ko ubukwe bubaye ibiki ibintu byose nk'izo ngizo nija kugira amahirwe nkora ku mugabo w'umwambasaderi ni sekereteri w'ambasade y'abashinwa mu rwanda noneho nkora iwiwe maze gukora iwe amfata neza nk'umwana we yari yarambwiye ngo ntukagire icyo ubura ndi hano icyo gihe narimo niga muri yerika aramfasha mu buryo bwose butandukanye hakaba undi muntu nawe ntiyari yoroshe yakoraga muri leta yari akomeye nubwo ntawumuvuga iwe kubera impamvu z'akazi nawe imana iza kuduhuza nawe kandi noneho iwe twahuriye mu gitaramo yari afite izihe nshingano muri leta nubwo utavuga izina ye yakoraga yari minisita noneho imana iza kumpuzana ndangije igihe cyo gushaka kigeze namavuga ngo ngomba guprofita bano bagabo ngomba kubarofita bombi kugira ngo bazakorere ubukwe naho akantu mbwira abantu icyo gihe baraje nari mfite ikibazo ku ishuri bagaragaza kumusapotinga buriya hari igihe imana izana umuntu runaka muri sezo runaka wewe ukagira ngo wa muntu aracaza naho deje iwe imana yari ikeneye ngo akoreshe cyane icyo gihe ituma imana izayanga ko tuyimenyeye ukaba uvuga ngo ubu umwana aracaye hariya muri hano izoca ejo bundi kuko hari imana izana umuntu muri icyo gihe uwo muntu akagenda burundu nacyo gihe umuntu nagufasha ukabona atakigufasha ntukamurabona uzumureka kuko igihe cyiwe cyararangiye cy'imana kuri sapoti yawe
hanyuma ndagendana n'ishita bavandi mu Bugande barambwira tugomba gukora ubwo Bugande kugira ngo nako tuzavugwe tinamaho no no ntangira kwibaza ukuntu umugenda azaboneka ndabitekereje umuntu gusenga usengera umugenzi usengera umugenzi kandi nari kumusengera nabwo bigize ubundi kwisengera ibindi bitandukanye igihe kigeze ariko se narambi nari nsengeye si cyane hari tubazwa ge tuba noneho nyuma niho naje kubisengera ubundi nari nizeye abana bagabo babiri kubazamfasha kuvuga ngo uri kumwe na sekretari wa ambasade y'abashinwa n'uwo mugabo minisitiri w'igihugu zari zoroshe pe zari zoroshe none hari ko biravuga ngo wizere umwana w'umuntu avuga ndangije ja Uganda ndabibabwira mbabwira ubukwe kera wabonye umugeni se noneho nibagiwe ndagiye ngeze Uganda barambwira ati kujya kwa banyamurenge ati batangira kuranga abageni turiya n'umugeni twebwe ga buriya nicyo kibazo hari umuntu wigeze kumbaza ikibazo arambwira ngo se bino abantu bazavuga ngo imana ngo yamwese umugeni bibaho nasanze bibaho si kuri bose aravuga mu gitondo gusa agashaka imana ikabana nabwo kabisa kubaka ikakamera neza ariko hari abandi kubera impamvu z'imihamagaro imana hari igihe ibabwira tuzashakana kandi bikaba noneho ngeze Uganda batangira kundangira abageni bambwira abageni n'ibiki ariko njewe kubera ko nari cya gihe cy'amasengesho ati imana banzunyereke azunyereke ndasenga pi mbona ibintu kubiranga ndavuga ati ngomba kuja muri Kenya nje muri Kenya nicaye yuko cyakabizazanye ndagenda nkaraye Kampala nari mvuye Mbarara njyamye nijoro mbona umuntu wambwira ngo nigabwe wa muntu dese burya wanakubwiye ujya warose ugiye mu bwato cyangwa waruguru waruguru umwe nabone kuko aza kunda kuza cyane noneho mbona aramwe mbona ingaruke nari mfite abavandimwe na kiva arambwira ngo garuka uce mu gitondo famiye irampamara ngo ingaruke ngarutse ndasangira na kivare mu gitondo hari umupasiteri umwe waduhamagaye ngo tuje tumuherekeze kubatiza nareba aderisi usanzwe hari umuvugabutumwa turagenda tujya kubatiza abana nge baduhaye abakobwa ngo tuje kubatiza n'abandi bantu batandukanye igihe tumaze kubabatiza mpita mu bakobwa bari babatwije uwo munsi mpita mbonamo umukobwa umwe namba numva umutima waje buriya imana uko zivugaga nibishoboka tuzavuga ngo si imana zivuga gute zifite umwanya munini noneho hari igihe imana ivuga igakuhuza gusa n'umuntu ukumva niwe hakaba abandi ngo barategereza amajwi ngo ibintu banze bikubite bigire gute ariko hari ukumva ibintu bita byikora byonyine bwa mbere umubonye mubonye aho ngaho ndagenda gusa ndamubaririza baramumbwira amaze kumubwira nta kibazo ndagenda ndamuganiriza amaze kumuganiriza nawe kudarwana ko nakora umukwe vuba babagabo bazafashe nawe si mine ko igihe cyabo cyagize gute cyashize ndangije ndamubwiye ndamwicaje ndamuganirije tuge twari abavuga butumwa aho ngaho muganirije arambwira ngo ntakibazo ntamwa ngo niko ga bazavuga ngo wawe iyo muhuye ntakugora nta bintu byinshi n'uyu tisa ariko naje kumva mu buryo ko turahuza turangije nahise nsohora invitation muri icyo cyumweru waramuteresa wowe tusohora invitation byoroshye cyane mu cyumweru kimwe utereta umukobwa mu mucumweru kimwe tusora ntabwo nzi ko ari tasio namaze jana namwira muzi jana kuri babandi ikigali ndase jana ngaze ikigali umuntu wa mbere nagiye ho ni kuri uri ya sekretari wa basana ikorera hano imbere ya Serena Hotel niho nasize ikoresha icuki ndamuhamagaye mubwiye ko nari ngize iminsi Uganda none mfite amakuru mashya n'abashinwa nibyo bera zabo yari boshye cyane ariko mubwira ko mfite amakuru mashya yamambwira ati nyabuna usa mfite already invitation ngaho
ndagiye mpageze ngeze kuri reception hari umumama wari uhari arambwira ngo se niba ushaka ndabona tugeneye secretary w'ambasade arambwira ngo se muziranye gute ndamubwira ngo turaziranye ikindi bishoboka mbanza ubwenge bwa gutoye namuhamagaye kuri telefone aramuhamagaye akoresha ino telefone isanzwe yo muri biro aramubuze naka Patrick uramuzi ndamubuze araje no kuri reception wahifitasi yarishimye cyane urabona abazungu abanandi bene bariye nk'ibintu by'ubukwe baba bari bariha agaciro maze kubimuha arishima arambwira ngo umunsi wo gusubirayo uzaze nguheze amafaranga kandi naho hantu cyane nari nteze kurusha ahandi hose komeje na makomeza igitaramo ivugabutumwa aho ngaho ngatanga invitation mu gitondo kaja mu gitaramo ku manywa no mu misozi twaba duhamagara Imana. Ubukwe bwari bufite iminsi ingana iki? Icyo gihe bwari bufite nk'ukwezi bwari bufite nk'ukwezi noneho ndangije hari hasigaye icyumweru kimwe hari kuwa kane ubukwe buzoba mu kindi cyumweru cyo hirya noneho barampamagara ati ngwino gategura ubukwe bwageze ngiye kuri wa mugabo ndabimubwiye maze kubimubwira arambwiye ati yaravuze gusa yavuze ijambo avuga ngo sorry ujya sekretari w'ambasade naramuhamagaye ndamubwira ngo ndagushaka arambwira ngo duhurire ngo araza muri ranche kuri residence y'iwakore aha biwiwe yari kuri ambasade nyine urumva arambwira ngo araza kuri residence kugira ngo ariho duhurire nari mpazi sawa ndagiye gusa twahagaze ku muryango arunama arambwira ngo very sorry izo nari nagambire kuri wewe byabuze ejo mu gitondo nzurira indege ntabwo kandi sinzi ukuntu byavuye kumbwira nyine ngo amafaranga deja redi hano nta mafaranga dufite mpamagaye wa mugabo wundi wa mugabo ndagenda ndamuhamagara arambwira ati turabona arambwira ngo nawe afite uwo munsi ubukwe niba ari umwana w'imfubyi niwe kila kitu uzabuhagarariye ndangije numva umutwe urazengurutse aha twariho nari ntegeye bigenze gute hanyuma nagiye nafashe umuhungu w'umunyarwanda tuje aho bitambaho Kigali nimba hasi tuje mu ibuye ni ibuye rirerire cyane twinjemo saa yine z'ijoro tumaze kwinjira mu ibuye nta kwicara tuba kwicara nuko ibuye riba rimeze gute twahagaze kuva saa yine z'ijoro tugeza saa kenda z'ijoro bwa buca turasenga Imana mbwira ati mfashe gusenga ndabona inkweto zanjye gusa n'ibipfu turangije ntabwo ari nje Imana yavugishije niyo wambwiye arambwira ngo Imana irambwiye ngo ubukwe buzoba ngo ariko buzoba ku munota wanyu ndize nje ntacyo Imana yambwiye iryo joro ku wa gatandatu Peter Jaruga mbese urahebye aho wari utegeye hose ukuye amafaranga idolari 200 nari mfite z'ikimasa nshaka hari n'intambara ruguru hari n'intambara iriya ruguru kandi gasikera byari 2016 hari intambara ruguru urumva nta kuba hari no kudufasha kugura amadisapotingi iriya ruguru ibyo byari bimeze gusa n'ubuhebye nagiye ku wa gatandatu ku cyumweru ubwo ngo iminsi y'ubukwe kiregera hari hasi urumva hari ku wa gatandatu ubukwe buzaba ku wa gatandatu ndangije ubukwe bambaza ijambo barambaza ati si ibintu bimeze gute ntabwo famiye ibintu biri he wazanye ibintu bigana gute noneho icyo gihe wa muntu atanga kugaruka usigaje iyi ngara imwe ufite idolari 200 nta kintu na kimwe urakora nta nzu nta ntebe ntazu icyo gihe hari umuhungu nari nohereje udufaranga dukeya mbarara nabwo tudashize twize umwafatizi isuku nabwo nari mwohereje ibice ndangije ku cyumweru ndasenze maze gusenga
kuwandere ka famiye niba yanafamaga neza kuko bizaba kwa gatandatu none wa muntu akaga parinjura akambira ngo ubukwe buzaba ubukwe buzaba famiye yanafamagaye babanje kumara famiye nyisanzwe yo yacu yambwiye amagambo abiri kuko bari bazi ukuri ko nta kintu uriho ko nta kintu ndiho no kandi barangije bari kubabwira ngo nabonye umuntu umwambwira ngo ubukwe buzaba warubwiye kwica ibintu ndangije barambwira ngo si wowe wa mbere ubombora si nawe wa nyuma zidara magana gufite ndenga kugurica kimasa bende ubombora kandi ukumva nyine ibyo baba bavuga mu by'ukuri k'abantu barebesha umubiri kuko bari bazi ko nibera mu misozi ija gusenga ngira gute bakaba mpamvu ati ibintu bijya byawe zo kuma kubesha abantu ariko napfa kugira ngo bamutaka agapfukamuna mu bukwe buzaba ku wa kabiri noneho haza famiye yose ku runyine umva abanyabyinshi bari hari bari bahaye ubukwe arambwira ati noneho wowe kakutukoze isoni wewe reka ibintu zo kutubesha kugira ngo tubombe ataka dufite hari ku wa kabiri ku wa gatatu ndababwira ku wa kabiri ndababwira ati ejo birashoboka kandi ejo no ku wa kane imana izagira sinabwira ngo imana izakora ndababwira ati nari nabisize mu Rwanda bizaza ku wa gatatu ku wa kane ku wa kane barampamagaye harabura iminsi ibiri harabura iminsi ibiri ku wa kane barampamagaye barambwira ngo ngwino mbona nta jambo mbabwira ndagenda mu cyumba ndasenga mbwira imana ngo se warambeje tugenda kuri imana ngo wambeshe ugiye kunkoza isoni naragukoreye mbwira imana ibintu byinshi naho imana irafasha umukobwa iyo ngiyo nawe yamasa n'uwicitike ategeka umunsi w'uko noneho ku wa kane bahamagaye kuma warambura nari kwa kaka nijoro baraza basanga aryamye baramususa kuko saa munani ziva baraje baranjanye barambwira ati ibintu zarangiye namba mbira turi ku wa gatanu ibintu zose muzaza kubitoka harimo nyine bakaba babona urumva kubwira abantu bene izo baba babona ibintu ukuntu bimeze bamwe bambwira ati kurabisha none ubu nyine ni saa munani z'ijoro ku wa gatanu ejo muzaza musange ibintu zose bihari subiye ndagenda aryamye mu gitondo namba mvuga ati ngomba gufunga telefone kuko nta rindi jambo ndi buvuge ariko ryame imana irambwira nijoro ngo ndarambwira ngo n'umusatsi wawe ndawuze ndishwe n'umusatsi ariko nkagara kurya jambo umunyarwanda yambwiye ngo imana izabikora ku munota wanyu ariko nandi kabona zararanye noneho mu gitondo nka saa tatu naje guhamagarwa n'umupastori bita Rahu arampamagara ngo arashaka atagiye arambajije ati ese amakuru ndamubwiye amakuru yose mubwiye gahunda zihari arambwira ati ese bije nawe twara gutya yabaga yari hano kandi ntabwo ibyo byarakorwagaho ibyo nari sengera noneho ndangije arambwira ijambo ati ese bimeze gute muheza bije gusa ndakunda kumubwira aho nawe uwo munsi duhura imana nawe yamukubitiye yari afite abaterankunga ahita ambwira ngo ufite pari ntakubwira pari nta faranga ntaramusomeshereza cyangwa ntabukwe noneho namara umva umutima urambwira ngo mubwire ngo ni umuhungu wawe yamubwira ngo ije mu modoka yari umunyamurenge ija mu modoka ari kugenda bagiye kugenda mu isoko y'imbarara sinzi uko bayita arambwira ati ibintu zakomeye none turama tugura ku kintu gutangira ku isoko se ikintu icyo ari cyo cyose n'abazakwambarira nubwo badahari turakodesha imyenda baza kwifatisha mu gitondo cyangwa nimugoroba cyangwa se tuyitwara ibintu zose naho abantu barampamagara bambuze kuri telefone ubukwe ni ku wa gatandatu ngo bamwe bati yagiye yazamucanze
abati bintu zamucanze ariko hari jambo Petro yavuze ngo dufite jambo ryahanuwe kandi ngo rirusha amagambo yose gukomera ngo muzabumvise neza ni mudumvi rero hari abantu bamwe izimana tubwira tutobabwira ngo bazumve ariko hari ibintu nari ngize iminsi ncamo kandi nganira n'Imana nkabona Imana kirakora nivyo bivuze gusa nashigaga intege ariko nari nzi ko Imana iri bwite buri kuri gitanda noneho gatwiye ngiyo bambuze mu isoko aragendera no buri kintu cyacyo cyose yoza kodesha amasare n'umukozi ngese mu imyira nimugoroba baza kundeba barambwira ati bimeze gute ndababwira amakuru ku gintu tuzagenza barabahishukira none abahishukira ndababwira maze kubabwira amakuru baravuga ati takibuze ubukwe kwa batandatu burinjije ubukwe bwenda neza kandi bwabaye ubukwe budasanzwe none iragaragara abantu benshi ntibari bateze kuko byari byarangiye ko tuzakugwa n'isoni ariko kubera ko Imana dukorera Imana buriya biriya vuga ngo nubwo ngo nakureka ngo sinzakureka iteka ko biri vuga ngo mbaye kuresa akanya gatoya ngo ariko zongera kandi kugaruke rero ubukwe buraba ubukwe burarangiye buba neza Imana ikora igitangaza abantu bose n'ubu batangamo ubuhamya ku bintu nagiye ncamo nzambibwira abantu bikabafasha imitima cyane bo muri urwo rugenzi rwose isomo wakuyemo ni irihe icyo ngenda kubwira abantu ni bibiri icya mbere ushobora kuvugana nawe ngo reka muzotegereze ngo nawe bizogende gutyo icya mbere ngo ngenda kubwira abantu icya mbere ni ukwipanga ndibuka turi za Kanyarira buri nyigisho abantu twage twigishwa nabi cyane kandi uko umuntu yigishijwe nibwo buryo yizera mu Imana twiribaga za Kanyarira dufata amafaranga duvuja mu biti tuyahamagara uhamagara ngo Mana mfasha ibibabi biba amafaranga kwaca ku mamodoka yari yabakire ngo buriya modoka yari ndayimwambuye sinzi muri bibiliya havuga ngo ngwiza abakene ngwiza abakire b'abapagani ngo nizacu twebwe bakishwe twiribwa dufata gutyo icyo nkeneye kuvuga cyane ni ukubwira abantu ngo bongere biga ijambo ry'Imana kuko abantu twigishijwe nabi hakore icyo bita gutegura ibi hanyuma icya kabiri hari gushobora no gutegura bikanga nk'uko nari nateguye kandi hari igihe Imana yemera ko bino bintu biba kugira ngo kubera intego yayo umugambi bifite ariko bitatubujije ngo dutegure usanga ariko twateguye ikindi nakuyemo isomo ni uko igihe cyose ngize ikibazo ndi mu bantu cyane bagatwaza iyo hari ibibazo muri byo ndabimesha cyane mvuga kuko Imana hari ikiri bukore uko naba meze kose byanigishije kuko Imana iri kumwe nanje kandi igihe cyacu cyose ngo uzogeza ku munota wa nyuma Imana ishobora gukora ubu ufite abana? Afite abana babiri. Aho nanone mbere yuko dusoza icyo ni iciciro cya mbere dusoze ku buryo waje kuba pastori noneho byayenze rutugira ngo pasiteri nasengaga mu itorero bita ngo ni Jehovanisi niho nasengeye kuva iyo 2006 kugeza 2014 niho Imana yampaye iryo sezerano imbwira ko zaba pasiteri 2014 oya 2006 nicyo Imana yambwiye ngo uzaba pasiteri kuko nabikubwiye nabona guriya mutambwira ariko twagira mushumba w'umuhanuzi nawe akaza gukonfirima akambwira ngo Imana yambwiye uzaba mushumba hanyuma bitwara igihe kandi nabyiyumvaga hari ibintu buriya bahanurira umuntu bitamurimo ukumva ko barakubwira gusa ibintu bitakurimo ariko igihe caragiye ndaza nyine hano muri Kenya ariko Imana ifite ayo masezerano Imana imbwira nanjye ejo nyine tuzaba umushumba kabona nta nzira bizacamo ku buryo nageze hano muri Kenya ntangiye kubwiriza mu mapizo abanyakenya barambwira ati ntabwo tuzakorana nawe udasenge nimba uza kubwiriza amapizo ugahabwa umwanya kuko nabikubwiye narabikubwiye kuko kugira ngo mbone biriya bya ngombwa ni ofisi za prizo za hano muri Kenya zafashijemo kubera ko bazi izo gukora mu maprizo noneho
ariko nkomeza kubwiriza nkavuga ngo ntago nzikiriza zarindira imana igihe cya pigi no no igihe kiragenda ariko iryo sezerano rihari noneho haje kuza umuhanuzi umwe atuye hano Kasarani niwe wasubiye kubimbwira ambwira ko imana yamutumye kurisha ko ngiye gusenga kandi kuko nagize amusanga nagize amusanga nagize ambona harimo bade ikomeye kuko numvaga ivuga butumwa ko intwari ikomeza kaja mu magereza kaja ahantu hatandukanye mbakarisa abanyakenya ariko nkumva gusengerwa n'ibindi n'undi mutwaro ngiye kwishyiraho nibi ibi nakora bizananira ariko nza kubona umugabo araje arambwira ngo imana yambwiye ngo biza kuba nyine nza kuba ku bantu bagomba gusengerwa imanje wa ubu ngubu urumva amasezerano wari ufite yarasohoye yarageze neza ya ya amasezerano nari mfite karasohora imana yagiye kuyasohora Pasiteri reka dusoreze hano ngushimire ku buhamya bwiza usangije abakurikirana BMC ndatekereza ko hari abo bufashije kandi buhindura hari abari muri no situation yawe wari urimo yo kwizera abantu umuntu akaba atasevinga ngo ateganye amenye ko azakora ubukwe batwawe n'ubwo rugo munyine ariko ndatekereza ko apartire y'ubuhamya hari imitima y'abantu benshi iri guhinduka sinzi wenda mbere ko dusoza ko nahari cyo wasize wasangiza bagukurikiye no ni ibintu bina naduvuzeho cyane no kwizera imana hari igihe n'abantu bategura bikanga pe biza bibaho cyane ko ubukwe bunagira n'intambara kushinde n'ibyo zagiye bibaho niko biza bimera buriya ubukwe bugiye kuba hari intambara nyinshi cyane harabategura harabakora ibintu kimukora amakwa menshi harani ari kugera ku munota wa nyuma tugizimisi tubona ubukwe bwapfa bwari kuba ejo none bugapfa kubera ko intambara satani yarwanya ubukwe cyane ariko tugomba kuza dutegura bikanga ariko tugategura ikindi tugomba kwizera imana twizeye ubushobozi bwacu nubwo twaba dufite ibintu byinshi bigize ariko bigasaba ko tugomba kugira gute kwizera imana ishobora zose ubundi Imana igomba kuba iya mbere mu bintu byose urakoze cyane reka nshimire abadukurikiye barahatandukanye none mbibutse ko umukozi w'Imana turi kumwe hano afite umushinga witwa Pot of Manna ufasha impfubyi n'abapfakazi ndetse n'abaprisonier barahatandukanye wifuza kumushigikira wamushigikira ari kumwe n'abagenzi be bakorana bafite iyerekwa ryagutse cyane kandi rinini mu buryo babonye ubushobozi bakora ibintu bikomeye mwakwifatanya nawe mukabashikira muri uwo mutwaro bafite ndabashimiye rero umwe bwe mwabanye natwe ibuka ukore subscribe niba utarayikora n'ibindi biganiro uzakomeza ubibone mugire amahoro y'Imana naho ubutamwa ari kumwe na Jean Bonfils Lafamme.